niko nakuze meze, ntabwo navuga ngo nabyisanzemo, niko nakuze meze kuko ntabwo nigeze nkina imikino ya gihungu, nahoraga nkina imikino ya gikorwa no ku ishuri. No mu groupe yanjye ugasanga kenshi nibereye mu bakobwa, usanga ibintu byose naba no mu rugo imirimo yanjye myinshi ugasanga ninjye uri guteka mu bikoni, ninjye ukora amasuku, ninjye usasira papa, ninjye ukora ibintu byose nkabikora nyine nk'umukobwa mu rugo. Yes, ibihe byiza kuri uyu muntu wakoze subscribe kuri Shenge TV, twizere ko mumeze neza cyane aho muherereye hose ku isi, abari muri Amerika, abari mu Bufaransa, abari mu Rwanda, abari ku Gisenyi, abari mu majyaruguru, mu majyepfo n'iburengerazuba n'iburasirazuba, hose Imana ishobora byose ibareba icyoroshye. Hanyuma mukomeza mukora subscribe kuri Shenge TV, hanyuma mukora no kukazogera kugira ngo muzajye mubona notification, hanyuma munadufollowinga ku imbuga zacu, urubuga nka TikTok, Fisi Nyamunini, Instagram, Fisi TV. Imana ibaho umugisha. Hanyuma dutangiranye n'umukobwa mwiza cyane. Amakuru y'iminsi yige. Amakuru ni meza. Meze neza se? Ndashima. Ibintu ni wane. Ni wanene. Watangira wibwira abadukurikiranye ntari. Okay, murakoze. Nanjye banyita izina ryanjye bisanzwe ni Ige. Nkaba ntuye Gikondo. Nkaba ndi umwana wa kabiri mu rugo. Ariko ubusanzwe turi abana batatu. Nkaba ngiye usanzwe banzi ku izina Ige, ariko nkaba mfite n'akandi kabyiniriro mukunda kumumagaraho bita Igete cyangwa Jasmine. Niyo mazina nkunda gukoresha, ariko akenshi nkunda gukoresha Ige kuko nibyo abantu benshi baba bazi. Ubundi nkaba ngewe usanzwe ndi umuge, nkaba njyamana n'abagabo duhuje ibitsina, abagabo bagenzi banjye. Kuko navutse sibyo nagiye guhinga mu murima, sibyo nagiye gushaka ngo kwa kundi abantu bajya kuvuga ngo barabyihingamo, kuko nitereye. Ige wavukiye mu kihe gihugu? Burundi, u Rwanda, Tanzania, Kenya, ikihe gihugu? Navukiye Burundi. Burundi. Hanyuma ni gute waje kuza kwisanga wabaye umuge? Niko nakuze meze, ntabwo navuga ngo nabyisanzemo, niko nakuze meze kuko ntabwo nigeze nkina imikino ya gihungu, nahoraga nkina imikino ya gikorwa no ku ishuri. No mu groupe yanjye ugasanga kenshi nibereye mu bakobwa, usanga ibintu byose naba no mu rugo imirimo yanjye myinshi ugasanga ninjye uri guteka mu bikoni, ninjye ukora amasuku, ninjye usasira papa, ninjye ukora ibintu byose nkabikora nyine nk'umukobwa mu rugo. Hanyuma mu buzima busanzwe nyine wumva ubyishimiye cyane, uko abantu benshi hano hanze batera abantu amabuye ngo uriya muntu n'umutinganyi, ngo uriya muntu ngo ni umuge, ngo ni ibiki, ngo yaravumwe ku Mana n'ibiki, ugasanga bavuga ibigambo byinshi. Umuntu akabona umukobwa yambaye nk'agasheneti ku kuguru, uriya ni indaya, ngo ni indaya ngo yakuyeho. Wowe ubivugaho iki? Ngiye ikintu nabivugaho, ntabwo navuga ngo ndi proud yabyo kuko ndabikunda, kuko se navuga ngo simbikunda ko nibyo bintu byanjye akenshi umwanda ibyo ntabwo nyitegereje utanzi nk'umuntu utanzi yavuga ati kara gakobwa se kameze bite byako bimeze bite, kuvuga ngo rero umuntu ngo wambara shenete ku kuguru ntabwo ari indaya. Oya, ari igihe aba ari umurimo. None se tuvuge ko Abahinde ko abakobwa babo bambara amashenete ku maguru ni indaya, cyangwa abagore babo bambara amashenete ku maguru ni indaya? Wapi. Oya, ni umutako nk'uko wakwambara shenete mu ijosi, ni nk'uko wakwambara igikomo ku kuboko, ni nk'uko wakwambara amaherena ku gutwi. Ni ibintu by'umutako nk'umuntu ubikunda. Kuko byako nari mfite karacitse ejo bundi ngiye kugakoresha, nanjye ndakambara akagurumete kuko gurumete ndayikunda, kuko mbona ari nk'ise bamere nk'uko nakwambara shenete mu ijosi. None se Ige, ndashaka kukubaza mu buzima busanzwe, atari ukuvuga ngo wenda ngo turi muri kabaye twatwitse n'ibikiri biki, koko ubundi ufite sheri? Nta sheri mfite, ariko hari ukuntu umuntu ashobora kwiyeranja ku ruhande, kuko twese tuba dufite imibiri. Hari igihe umuntu yikemura ku ruhande agashaka umuntu umukemura akabazo nk'abandi bose.
Okay, none se umuntu witwa Semuhungu uramuzi? Ndamuzi. Muraziranye se? Ya ndamuzi turaziranye. Eh. Ariko ntabwo tuzanye ibintu bya cyane. Tuziranye kera ataragenda. Aho yagendeye rero ntabwo tugize dukomerekana cyane. Ariko ngo bigeze kuvuga ngo ko Semuhungu ngo yigeze gufata ngo umwana w'umuhungu ku ngufu ngo hanyuma bakamufunga ngo bakamwambura n'uburenganzira bwo kuba muri Amerika. Ibyo naba byumviseho? Narabyumvisha ariko njyewe mbishyize muri entre parenthèse mbona ari ishyari. Kubera ko burya umuntu nimba ari umwana bikavuga ko ari umwana, nimba yigira amahirwe akabona ubwo buzima bwiza, ubuzima burahindutse, abonye amafaranga ameze neza, kuba bamushyize iriya kese njyewe ntabwo nigeze mbyemera neza nk'uko babivuga. Nase mwahita basanga buriya ari ukubera ko yigira Imana, burya isaha y'umuntu ni Imana iyigena. Kuba yarabonye n'amafaranga avuga ngo bamufunga, ni ukumuharabikana kugira ngo nyine imitungo ye yiwe bayifatirane banamwirukane mu gihugu. Ntabwo nigeze mbishyira, ntabwo nigeze biha agaciro cyane. Ndavuga ati wasanga ari rya shyari n'ubundi ko n'ubundi cyari ryakoze kuva na kera. Ariko ngo hari abavuga, hari abagenda bavuga ngo yarazi kubera ngo ashyingiranwa n'uriya mugabo, ngo yarazi ko nyine bashyingiranwe wenda ananapfuye bamusigira imitungo, ngo ariko aza gusanga imitungo barayisigiye abatinga nyine muri rusange bo muri Amerika. Ntabwo mbizi ko njye burya umuntu nimba gutoye mu bantu 1000 akagukuramo uri umwe akavuga ati uyu nguyu niwe mugore wanjye, ubwo rero nimba baravuze ngo imitungo yiwe bayishyize muri rusange mu batinganye, yewe ndumva atari ibyo, ahubwo imitungo agomba kuba ari uwe. N'ibintu byose ibyo nagendaga numva ku ruhande bavuga ngo n'ubundi umutungo ni uwe, umugabo yaramukundaga, ntabwo yabura kutamusigira. Ntabwo yafata ibintu 100% ngo byose ngabitange, yafata nka 80% akayamuha, agafata nka 20% akayihereza abo bana, akamera nk'abahaye imfashanyo, ariko umutungo nyawo ugasigara ku mugore, kuko n'ubundi ntabwo afata ibintu byose ngo bitange. Hanyuma yige nk'uko nyine wenda tujya tuvuga ati umuntu ni umusore, afite ubumanzi, umukobwa ni isugi. Wowe muri make ukiri umwana, ukiri mutoya, utangira bwa mbere wenda kurongorana cyangwa se kuryamana n'abantu, waryamanye nyine n'uwo mudahuje igitsina cyangwa waryamanye n'uwo muhuje igitsina? Navuga ko kuri jyewe ntabwo nigeze ndyamana n'umukobwa. Natangiye kuvuga ngo natangiye kuryamana n'abahungu, n'ubundi ari byo bintu bimbamo, kuko abakobwa nabonaga ari ibintu, kuko nabonaga ari nk'abasista banjye, kuko bamwe hari abana n'ubu ngubu tucyogana, hari abo twambarana imyenda, hari abo twambarana imyenda y'imbere. Njyewe nkumva ko nta kibazo, ntabwo nigeze ndyamana n'umukobwa n'umunsi wa rimwe. Nuvuga ngo yo muri kogana nta gasantima na gake, cyangwa se niyo waryamana n'umuhungu niyo waryamana n'umukobwa nta gasantima na gakeya uba wumva nyine kakuvamo, wenda ukavuga ati reka nirwanaho cyangwa n'iki n'iki? Oya, ntabwo bijya bimvaho, kuko mba mbona n'ubundi umunsi araza akambarira iruhande rwanjye, tukisigana amavuta amwe. Ubwo se urumva najya kumugira santima? Oya, nta santima nabwo, ahubwo umuntu agira santima n'umuhungu kuko sinakogana nawe, ubwo agiye kuntera isoni. Hanyuma yige mu rugo nyine i Burundi nahagana, rumva ngewe nabaye i Burundi ahantu bita muri quartier asiatique, ariko Burundi narahakunze pe by'umwihariko kandi 100%. Nta n'igihugu na kimwe nigeze mbona cyiza nk'u Burundi. Wowe wabaga hehe? Ese niki cyagukuye i Burundi bigatuma uza mu Rwanda? Ese utekereza gusubirayo cyangwa nago wumva utazasubirayo? Navuga ko ahantu twabaga bahitaga mu Bwiza ku bya kabiri, niho twabaga. Twahavuye kera ko tujye twaje imbere, twaje tumeze nk'abantu
impunzi twaje turi impunzi duhunga intambara y'u Burundi tuzi inaha mu Rwanda. Mu Rwanda rero narahakunze simba ko nkariho nakuriye kuko naje ndi umwana ko ninjye baje bateruye kuko nyuma yanjye hari undi mwana ko bamubyariye no mu Rwanda. So rero ntago gusubirayo ko n'ubundi najyagayo njya gutemberayo gusura abantu baho, ntago navuga ngo ntago najyayo. Ubu ngubu imipaka yanjye igafungura umuntu yakongera agataruka akajya kureba abavandimwe uko bifashe. Okay, hanyuma turi ku musozo w'ikiganiro, niye nama wagira abana b'urubyiruko b'abakobwa n'abahungu b'abangavu bamwe na bamwe nyine baba babona nka bino bintu by'ubutinganyi bakumva bashaka kubijyamo, cyangwa se nyine bakaba bakururwa wenda n'amafaranga wenda bibamo, niye nama wabagira? Navuga ko ikintu nababwira ntago bino bintu iyo bitakurimo ntago babikurimo. Ntiwabijyamo bitakurimo utabyiyumvamo cyane, nubwo waba ubyiyumvamo cyane ariko ntago ari ibintu navuga ko ari ibintu byiza. Natwe tubirimo tuba tubona ko nyine ari kwa kundi n'ubundi usanzwe n'ubundi ko umuntu aba yarevutse yemereye, ariko undi muntu navuga ngo urubyiruko ntago ari byiza, ntago namushyigikira ko yabijyamo kuko biriya bintu birangiza cyane. Hari ibintu bimwe na bimwe bishobora kukwangiza kuko ntabwo wavuga ngo ugiye kubijyamo ngo kubera amaronko. Oya, nta maronko abamo, biriya ni ambiance bisanzwe nk'uko wakwishimisha uri kumwe n'umukobwa mu buriri. Niko kuntu navuga kandi n'aba bakobwa nabo baba bavuga ati njyewe nubwo sinkunda abahungu njyewe nikundira abakobwa bagenzi banjye. Ntago namushyigikira ko nawe ko yabijyamo atari ibintu bye. Ari ushobora gucikwa sometime ukajyamo, ariko biriya bintu birababaza. Ku muhungu birababaza, ku mukobwa byo sinzi ntago ndabyumva ku mukobwa kuko nzi ko turebye bishyize muri entre parenthèse abahungu ntago bavunika nk'abakobwa. Abahungu ni ibintu byoroshye gusa, ariko umukobwa baravunika akoresha imbaraga nyinshi. Ntago nabashyigikira ngo babijyemo bitamurimo atari ibintu bye. Ahubwo n'ubu ushaka kubijyamo namubwira rwose aho ageze nahagarare asubire inyuma kuko ntabwo byaba ari too much. Cyane cyane ko harimo abantu bafite inda nini nyine babijyanwamo n'inda nini, atari ukuvuga ngo wenda buriya njyewe nanjye ndi mu bantu ba mbere bashyigikira abatinganyi babivukanye mu maraso. Numva nta kibazo kubera ko niko yavutse ameze, sibyo? Ariko umuntu w'igicucu winjira muri ibintu by'ubutinganyi ntibimuri mu maraso, ntiyabivukanye, abijyanwamo n'inda nini n'iki no gushaka amarongo, biriya bintu ntabwo ari byiza rwose. Hari ubijyamo avuga ngo ugiye gushaka amafaranga kandi ugasanga amafaranga ntayabonye, agezeho baramwangije, bibaye ikibazo, usanze ari kurushya ababyeyi be cyangwa se inshuti. Usanga rero ntago ubijyamo kubera inda rwose, yabireka ahubwo agashaka ibindi bintu akora kuko ntago biri mu maraso, ntago ari ibintu bye, yabigiyemo kubera inda nini. Nubwo baravuga ngo inda nini ishe ukuze, n'umuntu ubijyamo kubera inda namubwira aba ari ikigoryi mbamora ntazi ibyo ari byo. Ariko umuntu nzi wabivukanye niwabo babizi na famiye yabo ibizi ko ibyo bintu ari byo bintu byiwe, ariko ukuntu yitera, ariko ukuntu yavutse ameze, namubwira nimba asanzwe nabikora nakomeza akazi kiwe. Buri muntu abazwa umusaraba wewe kuko ntabwo nzajya kwikorera umusaraba wundi, n'uwanjye warananiye cyane rwose, cyane ko no kwikorera undi musaraba ngo ndakwikorera imisaraba ibiri n'ibibiri se gusa njye kuvunika umutwe. Oya, ngomba gucunga izamu ryanjye nkamenya ko ricunga, ninjye ugomba kwimenya. Ntabwo ari ibintu mvuga ngo ndajyamo buri munsi kuko nabandi kwiyangiza. Nshobora no kumara n'amezi nk'atatu cyangwa ane nta muntu ndabonana nawe. Kubera iki? Kubera ko mba ndizi, ntabwo njyamo ngo biri gukora. Wabikora nk'umuntu uri kwishimisha bisanzwe nka ambiance, wigendera, ukabikora wigendera. Umuntu ariko nawe ubizi neza ko uwo muntu muri kumwe nawe arabikunda, yikundira abageni. Uko nabivuga. Okay, Ige wakoze cyane kutuganiriza. Namwe mwakoze. Imana iguha umugisha mwinshi cyane, kandi urakoze kugira n'inama abantu.
ya hanyuma bari badukurikiranye icyo nababwira mukomeze mukore subscribe kuri Shenge TV, ni mwebwe ba boss bacu. Hanyuma mukore kukazogera kugira ngo muzajye mubona notification. Hanyuma ikindi nababwira mudufollowinga kuri Instagram ni Fils TV, kuri TikTok ni Fils Nyamunini. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane, mukomeze mugubwe neza, murakoze. Bye bye.